Hello abakunzi ba YouTube yanjye yitwa Yewe Yewe TV, mwarakoze gukora subscribe, Imana ibahe umugisha mwinshi. Hanyuma ni Ezekiel umuramyi ugarutse, uyu mupeti turi kumwe bamwita Eric, ni umupianiste w'umwana, tugiye kubana nawe ancurangira muri iki gitaramo tugiye gutaramana namwe. Hanyuma mbere y'uko dutarama reka tubanze dusenge. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, turakubashye cyane, umukozi w'umuhanga wabanye natwe kuva dutangira kuri ino YouTube channel, wari uyikuza kugera aho igeze aha ngaha, turagushimye kandi turaguhimbaje. Data, turakwinginze ngo ube ari wowe umanuka ubane natwe kandi utwagurire inganzo mu izina ryawe Yesu Kristo Nazareti, utwohereje amaraso wavuye ku musaraba Golgotha, ube ari wo kudusiga igikundiro cyawe aho abana b'abantu baba bakwanze. Data, aho ugejeje ukora turagushimiye kandi tukurangije n'ibiri imbere. Data, ube ari wowe wimanukira kandi witamurure mu izina ryawe Yesu Kristo Nazareti, ubwo uri buze kubikora kandi ube ari wowe ugomba kutugeza aho tugomba kugera mu izina ryawe Yesu Kristo. Turakwinginze ubikore nk'Imana ko twe dutekereza nk'abantu, ubane natwe muri iki gitaramo, nuba ari twe twihimbaza, umupianiste ntiyihimbaze, ahubwo ari ukudutiza imbaraga n'ubuntu bwawe. Data, ubwo uri buze kubikora turakubashye kandi tuzi neza ko uri bubikore nk'Imana. Urareba ntabwo werekwa, uri Imana ntabwo uri Bayali, uri Imana ntabwo uri Dagoni, ahubwo uri Imana ishoboye byose. Data rero warakoze kubana natwe kandi waradushyigikiye, wadukundishije abantu, waduhaye urukundo rwawe. Data, natwe turagarutse kugira ngo dutaramane muri ino ndirimbo. Natwe wari ugorora amajwi yacu, umupianiste wari umuha kubasha gucuranga neza. Data, twavuga byinshi nk'abana b'abantu. Yesu Kristo ibintu biduhera ubuntu.